ni radio ijwi rya rubanda. Inkuru yiyicwa rya Colonel Patrick Karegeya muri Afrika y'Epfo. Dore ibyavugiwe kuri radio ijwi rya rubanda ku itariki ya mbere z'ukwa mbere 2014 tukimara kumenya inkuru yiyicwa rya bwana Patrick Karegeya wiciwe muri hoteli Johannesburg. Nchuti mukurikira ibiganiro bya radio ijwi rya rubanda. Uyu munsi ni ku itariki ya mbere z'ukwa mbere 2014. Ni umunsi twari twishimiye twese yuko turangije umwaka w'2013, tukaba dutangiye umwaka w'2014. Ni umunsi twavugaga tuti yego, nta bibazo byabuze, ibibazo byakomeze kuba byinshi kandi biracyahari, ariko nibura twari utangiye tuvuga tuti reka twizere ko ibintu bizagenda neza kurushaho. None iyicwa rya Karegeya Patrick, Colonel Karegeya, iyicwa rye uyu munsi naryo rigomba gutuma tubyibazaho, twibaza kuri iyi ntambara turwana, uburyo tuyirwana n'icyo tuzageraho. Kuba leta ya FPR Inkotanyi yivuganye Colonel Karegeya, yego ni ibintu twari twiteze yuko hari benshi bashyize kuri liste y'abantu bagomba kwicwa. Iriya ngoma ya FPR Inkotanyi murayizi, ariko kubona Kagame amuhitanye ku munsi w'ubunane ni ibintu nyine bigomba gutuma noneho dutekereza, tukibaza tuti ese bizagera igihe koko dushyira hamwe tugakora ku buryo ibintu bihinduka vuba. Karegeya apfuye, hari amabanga menshi avuga yari afite y'igihugu yashoboraga kuzatumurikira no kuzadufasha gukurikirana inkoramaraso zose zakoze amahano, zitegura genocide yakorewe Abahutu, zitegura imirwano, zitegura iyicwa ry'impunzi mu mahanga, ari impunzi zo muri Congo, impunzi zo muri Kenya, zo muri Kameruni, zahandi. Ibyo byose metode bakoreshaga Karegeya agomba kuba ari umwe n'umwe mu bari bazizi, ndetse ashobora kuba ari umwe mu bazikoresheje. None nawe arinze azizira, nta kintu aratugaragariza, nta kintu aratwereka, nk'uko Ruzibiza nibura we yagiye amaze kutubwira ati dore uko nje ibintu nabibonye kandi ndabyicuza. Nta wakwishimira ko bakomeza kugenda batuvanamwe abantu umwe ku buryo nyuma tutazabona ukuntu twongera kurekonstituye amateka kugira ngo tumenye aho ibintu byahereye, ukuntu ibintu byagenze, ibintu nk'ibyo ngibyo. Nshuti mukurikira ibiganiro bya radio ijwi rya rubanda, ni umunsi wo kwibaza tuti ese rwose amaherezo azaba yahe. Dufate ingamba zihamye zo guhagurukira kuvugisha ukuri no guhagurukira kuvanaho iriya ngoma ya FPR, ariko tukazabifatanyamo twese tuvugisha ukuri kandi dukoresha tutikoresheje. Ibintu birakomeye, none ni Karegeya bamuhitanye, ejo azabarundi. Muribuka yuko Kayumba Nyamwasa nawe bari bagiye kumuhitana, Imana ikinga ukuboko. Nawe nanubu ntabwo arandika nk'igitabo cyangwa se ngo agaragaze
yashire ku murongo ku buryo bugaragara tubwiye ati dore ibintu uko byateguwe muri FPR dore ibyo twakoze dore ibyo abandi bakoze ibintu nk'ibyo ngibyo nyabuneka n'ugukora ku buryo iyi ngoma ya FPR inkotanyi irangira vuba nta washidikanya yuko urupfu rwa Karegeya ruturutse I Kigali nta muntu ushobora kubishidikanya agomba kuba byanze bikunze abamuhitanye hariya muri hoteli aho yarari muri South Africa muri Afrika y'Epfo abamuhitanye agomba kuba ari intumwa za leta y'inkotanyi nta wabishidikanyaho utahiwe ninde ejo numwe ejo nundi ejo bundi nundi nyabuneka muhaguruke umuntu uwariwe wese ntabwo agomba kwicwa nta numwe ufite uburenganzira bwo kuziza abandi ko batumvikana mu bitekerezo icyo kintu ni ikintu tugomba kurwanirira le droit à la vie kugira uburenganzira ku buzima bwawe uko byaba bigenze kose ntihagira umuntu ufite uburenganzira bwo kuvutsa ubuzima bwawe abo bo mu nkotanyi baba abari mu nkotanyi mu Rwanda baba n'abari mu nkotanyi zaje hanze nk'abakaregeya n'abakayumba n'abandi bakoze ikintu cyo gukora atentat au droit à la vie byaragaragaye igihe biyemezaga kuvuga bati duteye intambara kandi intambara bazi yuko bayishoye bayishoje bagomba kwica abantu atente au droit à la vie ni ikintu kibi cyane uwo cyabaho cyose tugomba kubyamagana tukavuga tuti ntihazagira abantu bakomeza kugenda bavuga bati yabaye runaka bamwicagara yabaye runaka yapfaga yabaye runaka yagira gute ntihagire uwishimira yuko Karegeya apfuye ahubwo mukore ku buryo ikintu kitwa uburenganzira bwo kubaho gishimangirwa mu bintu byose duharanira mu Rwanda nitugira ku butegetsi nitukora ku buryo ubutegetsi buhinduka bizabe ari ihame yuko bagomba kubahiriza ikintu kitwa ubuzima bw'umuntu mwaba mwumvikana mwaba mutumvikana yaba hari izindi mpamvu mushobora gupfa zari za politike cyangwa izindi kurota uvuga uti icyangombwa nuko muvanaho ibyo bintu n'ibintu bibi cyane ndabasaba rero nyabuneka kuzirikana umuryango wa Karegeya asize umugore asize abana n'abantu nabo bafite uburenganzira bwo kubaho nk'abandi bafite agahinda muri iki gihe ababishoboye basanzwe bashobora kubabona nimubifurize gukomera hanyuma ibi bintu byabaye bitubere isomo turebe ukuntu twakwihutisha ibintu ku buryo leta ya FPR inkotanyi ivaho vuba kuko uriya muryango ni umuryango w'iterabwoba ni umuryango ugizwe n'abantu badafite ubumuntu bigaragara yuko babeshwaho n'ubugome gusa ubwo bugome rero ntibureba umuhutu gusa ntibureba umututsi ntibureba n'ubugome bubari mu maraso mu bitekerezo ingengabitekerezo yaho ntibiganisha ku buryo rero tugomba kuyamagana byanze bikunze ariko tukabikorera gahunda twese hamwe ndabasaba rero bavandimwe kubizirikanaho ubu I Kigali bari mu bunane Kagame ariho arakora umunsi mukuru ubaranywa za champagne Kagame ariho ubaranywa za champagne avuga ati nibura uriya avuye mu nzira ariko uko byagenda kose natwe dukore ku buryo iyi ngoma iyi leta ya FPR inkotanyi bishobotse itamara uyu mwaka
itarahinduka bishobotse kandi twese tubihagurukiye twabigeraho ntihagira uwishimira yuko hari wenda uri yupfuye kubera ko yari inkotanyi baramwishe nawe yisha abandi ntihagira ubyishimira ntihagira ubigenderaho ngo avuge ati awa oya nyabuneka dutire leçon dushake amasomo bintu byabaye mu bintu biri kuba twirinde ko hazagira undi munyarwanda batuvanamo kubera ibitekerezo bye kubera kuba atavuga rumwe nuri ku butegetsi wari we wese hagataho ngaho rero mukomeze mwihangane umuryango wa Karegeya Patrick tubifurije gukomera hanyuma abo muri South Africa baba abo muri RNC baba nabo mu yandi mashaka cyangwa se abatari mu mashaka nabo nuko bakomeza muri bibihe kuko ntabwo byoroshye ahubwo mugomba kwitonda kuko uwakoze ibyo ashobora no gukora ibindi kandi vuba akavuga ati ubu ngubu bose barangariye kwiyicwa rya Karegeya noneho muri abo baza gutabara cyangwa se bagira bate ehe bakaboneraho no guhitana undi wa kabiri wa gatatu wa kane mucuti wanyu Dan Munyuza ntiyicaye we ubugome bwe aracyabukomeza nyaboneka mukore ku buryo mwirinda hatagira undi batuvanamo akagenda nawe ajyanye amabanga yagombaga kuzadufasha gukurikirana genocide inkotanyi zakoreye abahutu kuva muri 90 kugeza ubu ngubu. Uzasanga warachujwe na kamanyo kumutsima gusa.
Asanga waracumujwe na kamanyu kumutsima Nshuti mukurikira ibiganiro bya radio ijwi rya rubanda ubu nidushobora kubona andi makuru yuzuye arebana n'igicwa rya Colonel Karegeya
Patrick muri South Africa muri Afrika y'epfo ubwo twabibagezaho ariko hagataho ngaho niba harabo muri South Africa bahegereye aho ngaho Johannesburg bashobora kuduhamagara bakatubwira uko byifashe ubu uko aho babigejeje ibyo gushaka gukora za enquête z'ukuntu yishwe ubwo abashaka bashobora guhamagara hano muri studio za radio ijwi rya rubanda en direct ubu mushobora guhamagara mukoresheje Skype yacu ni ijwi rya rubanda nkuko bisanzwe hanyuma mushobora no guhamagara mukoresheje telefone murazisanga kuri website niba kandi hari nabandi bashaka kugira icyo batubwira icyo bavuga kuri igicwa rya Karegeya umwanya nuwanyu mushobora guhamagara muri iki gice cy'isaha turaba turi kumwe tuganira hanyuma kandi wenda twibukiranya uko ibintu byaba byagenze kwicwa kwa Karegeya ni ibintu tugomba kwibazaho cyane kubera yuko nyaboneka dusanzwe twaraburiwe dusanzwe tuzi yuko iriya ngoma iriya leta y'inkotanyi ikoresha uburyo bwose kugira ngo yikize abantu bayirwanya abantu badashaka yuko ibintu bikomeza kumera uko bimeze ariko habuze iki kugira ngo tubigereho turakora intatane ariko cyane cyane kubera abantu benshi baba bakurura bishyira ukuri ntikujya hagaragara ngo none habantu bagirane icyizere bizerane bakorane bazi neza rwose yuko ibintu biri kujya mu nzira nyazo uko kwishishanya niko kuzatuma dutinza ibohorwa ry'igihugu cyacu nyaboneka mu bizirikane hanyuma na Kagame nawe hamwe n'inkotanyi bari kumwe I Kigali nibamenye yuko uko byagenda kose ibintu bizabirinduka ibintu bizahinduka nibakore ku buryo nyaboneka bagabanya ubugome kuko nkuko bivugwa umena amaraso aramuhama byanze bikunze bagomba kwisubiraho ubushize bari bagiye guhitana nyamwasa ya Imana ikinga kuboko none bahitanye Karegeya dore ko bigenze agiye nibura atanatubwiye uko ibintu byagenze atashyize hagaragara ubugome bw'inkotanyi na za metode zikoresha kandi ari mu bari bazizi neza kuko hari nabandi bazize agafuni cyangwa se isasu ry'inkotanyi mu mahanga abo ba Setsenda Shonga abo ba Pasteur Musabe abo bari zinde nabandi abo bose bazize inkotanyi kandi bari mu mahanga ababicuraga ababi mbese bazi ukuntu byacurwaga n'ababikoraga na metode zose zikoreshwa kubona rero bamwishe ataratubwira bahora bavuga bati tuzaba tubivuga ibyo rwose ni kimwe mu bintu bitubabaje tugomba gukora ku buryo nyaboneka n'udashoboye kuvuga ku mugaragaro nibura yandike ashyire hanze igitabo nkuko Ruzibiza yagishyize hanze naho gukomeza kubika amabanga umuntu akazayajyana hanyuma ibimenyetso byose byashoboraga kuzagaragaza ukuntu genocide yakorewe abahutu yateguwe n'ukuntu yagiye ikorwa imbere mu gihugu no muri Congo no mu yandi mahanga aho kugira ngo bigaragare ugazasanga bagenda bajyana ayo mabanga ni bimwe mu bintu nje bimbabaje kuko yari umwe mu bantu bashobora kuzadufasha
ukuntu inkotanyi zakoze amarorerwa kuva zashingwa kugeza ubu ngubu. Watabarutse gitaragara none twabaye nk'impehe nta muhozi nta n'umuhoza ushatse wesara turya kamira iyo dushatse kukuvuga ibigwi niko batwongera mu ntundu hari uwapfuye n'uwarokotse twese twahindutse imyaro hari uwakwishaye n'uwatwishe bose biyungiye kutumara babahisha amazu y'imbohe none ejo mu gitondo bakabohorwa ngo bari imana izo mpanoke ngo basibanganye izina ryacu kwiyamagiza ntitukuve wari umusore utagira uko ubusa hari uburangaye no ku mutima none turire mu ntwari urema zaduha undi mukinzi yararushoje nzarusoza ndaje rwego imfura ya jambo ngarutse ku ngoma y'imana dore mu rwuri nta mushumba yego ntwari yayo batatanya zamunoke imitima yuzuyemo intimba bakabohora izo nkoramaraso ngo zize zose icyo zateguye bakunga ubumwe n'abanga babo bagatonesha babaturiye ngo bo baturane nta mwaga bagatatanya uwaruharaniye igihanga ryatabaje ubwo abagome bagahabwa inteko bakabona icyicaro tugahezwa ngo intwari niyaruhe ku mutwe humura
Rwanda waratubyaye twese ntituzabibigwari igihe kiraje rube mwabarwa urwango ruzime ducane urutinga n'ibisambo bivuna umuheta bavunye babo bavunagurike intwari nazo ziranga intwari ntambara isigare mu mateka rutabagisha mbaye gakondo rwandi hundagara abahanzi umuco mwiza ubwo wandare wanduza ishyanga ryaha naho amahoro atanganwe n'amategeko abatayazi bayanywe nk'umuti miti miterere mu gitere nzababaza ubwoko bwanjye mwihishe nzababuza ubugome bw'inkotanyi ntibugira iherezo nzababaza ubwoko bwanjye mwishe nzabaziza n'ubugome mwabigiranye nshuti mukurikira ibiganiro bya radio ijwi rya rubanda koloneli Karegeya Patrick bamwivuganye ataratubwira uko ibintu byari bimeze atarashyira ahagaragara ibyo azi byose abo babikoranye uko byagiye bigenda ibyo biri mu bintu bibabaje ikintu cyitwa kuvutsa undi ubuzima kubera gusa yuko mutavuga rumwe kubirebana na politike ni ikintu dukwiye gushaka uko twazaca burundu muri kiriya gihugu kiwacu nyaboneka ni ukubizirikana tugakora gahunda nyayo yatuma ibintu bihinduka vuba bataratumaramo abantu bataza ngo batoragure umwe ejo undi ejo bundi undi uzasanga mu minsi iri imbere bivuganye n'abandi baba muri South Africa baba no mu bindi bihugu hano mu Burayi no muri Afrika uzasanga ariko bigenze bibe ikibazo gikomeye cyane kandi kubera iki nitwe twitinza mu makoni nitwe twitinza mu makoni twagombye kwiga uburyo bwo gukora ku buryo ibintu bihinduka vuba tudakomeje gusa kurebana kujisho no kuvuga ngo abandi nibo batuma bitagenda abandi nibo batuma bitagenda abandi nibo bituma tutumvikana ibintu nk'ibyo ngibyo habuze iki habuze ubushake bwo gukunda rubanda bwo gukunda igihugu koko ku buryo wiyemeza kuvugisha ukuri kugendera ku kuri noneho utavuga ngo ese mvuze ukuri bikankoraho byagende gute bikagukoraho kuko uba wariyemeje kuvugisha ukuri ntimuzamere nka babandi bavuga ngo bashaka ubutegetsi ngo ariko ngo ntibavugisha ukuri ngo kuko bavugishije ukuri byakomeretsa abadakunda ukuri ibyo nge nsanga ari uburyo butandamye bwo kubona ibintu ngo sinavugisha ukuri kandi nge nkunda ukuri ariko sinavugisha ukuri kubera ko nkuvugishije byatera ikibazo abadakunda ukuri yewe Shuti n'abavandimwe twibuka abo twuzuye nyuma tugatandukana abo twataramanye mu bihe by'ibyinshi
no kubonana nakusabye tubibuke abo twareranwe twiganya batashye igihe kitageze iwabo watwese Manuka, if your reason in Ambara Amazi Zumuhanda, Quitari Kingi Amazi Zamasasu, movie heavy in Ambara. Aiwewe, Nabuva Nanzika kubapfuye. Se tu bibuke Malaria nibyo rezo bishya byadutsubu amose ubusa bitwara batabarika ndagusabye tu bibuke abaziza amateka ya matage inzika zahayo zirimbura imbaga Abatagira kivurira abaziza maherere abaziza karengane abazira kagambane nihema nibatanga abatotezwa bose nihema nibatanga abifashe mapfubyi nihema nibatanga abarara rubunda nihema nibatanga twibuka abo twaribo mbere yuko tuba abo turi twibaza abo turibo n'impamvu tukiriho abapfuye uyu munsi bibeshye ko ari Nibamenye ibizaba ejo Nagusabye tubibuke Bose tubibuke Nagusabye tubibuke Bose tubibuke Abavuye mu mwuka Bose tubibuke Hirya no hino mu gihugu Bose tubibuke Ebose tubibuke abazize amaherere abazize ubugome bwaba ubw'inkotanyi bwaba ubw'abandi bose nyaboneka bose tubibuke ubu rero kuri iyi tariki ya mbere z'ukwa mbere 2014 Kagame aduhaye ikindi kimenyetso kerekana yuko atiteguye kubana n'abanyarwanda mu mahoro atiteguye kugeza abanyarwanda ku ntambwe yo kugira ngo bazumvikane ashaka gukomeza kwica gusa
nkuko yaje aturutse hanze yica inkotanyi zapanze kwinjira mu Rwanda zimena maraso kuva muri 90 kugeza ubu zikimena maraso izo nkotanyi hari abantu bakitekereza yuko bashobora hari kumvikana nazo cyangwa se bashobora kuzihindura gusa bidasabye imbaraga zikomeye ibyo rero ni umuteto tugomba kuvamo kuko imyaka 20 yose irenga imyaka 23 bamaze berekana yuko badashobora kuva kwizima ko ibikorwa by'ubugome baplanifiye batekereje bagashyira mu bikorwa kuva muri 90 na nubu bikaba byikomeza ko kuri bo ibyo ngibyo niwo murongo nyawo ibyo rero tugomba kwivana mu mutwe gusa yuko ngo kwandika petition bifite icyo bizajya bihindura ngo kubuza gusa umuntu akavuga ntabwo bihagije twakora iki icyangombwa nuko abantu bicara bagakora daboro gahunda bagakora strategy kandi bakiga uburyo bakwinkuriwamo abaturage atari ukuvuga ngo ni twebwe gusa ngo twarize ngo dufite ibyo turi gutekereza n'ibiki byose aragenda atoragura umwe atoragura urundi gutyo hanyuma amaherezo azaba yahe n'umunsi rero ni tariki ya mbere n'umunsi wo kugira ngo twibaze wenda dushobora kuba twari twamaze gufata ingamba z'ibyo dushaka gukora n'ukuntu dushaka kubikora muri uyu mwaka wa 2014 ariko iri yicwa rya Karegeya ritume dutekereza kurushaho noneho turebe niba muri gahunda twari twafashe iyo mwaka wa 2014 nta kintu dushobora kuba twibagiwe kugira ngo noneho tuzafatane urunana tugende tuvaneho iriya leta y'inkotanyi tudacengana ataru kwivugisha gusa ibintu nk'ibyo ngibyo bisaba rero yuko dukomeza gutekereza ese bizakomeza gutya uyu munsi ni Karegeya ejo ninde barahari kandi bari ku mariste y'abantu bashakwa na leta y'inkotanyi batana bashaka kugira ngo nibura baganire cyangwa bige ibyabo ahubwo bashakwa kugira ngo bicwe twabikoraho iki rero nitwe tugomba kubona igisubizo abenshi twarize kuki tudashobora kubona igisubizo iyo hari ihurizo ikibazo kirahari kimaze imyaka 23 gihari deja ubu ni wa 24 ikibazo kirahari kuki ikibazo kibazwa imyaka ingana gutyo kandi ntikibonerwe igisubizo twarize abashaka guhamagara nyaboneka muri studio nabasaba guhamagara mukatubwira icyo mutekereza kwiri yicwa rya Karegeya Colonel Karegeya Patrick wiciwe muri Afrika y'Epfo aho Kagame amaze icyumweru cyangwa bibiri avuye ngo agiye kunamira intwari Mandela yitabye Imana ngo yagiye muri South Africa agiye kumwubahiriza kumwunamira nabonye amafoto yifotoje yagiyeyo ariko hagati aho ngaho ari guha mission abantu bo kwirenza abari muri South Africa bariya batavuga rumwe nawe baba abo muri RNC n'abandi allo allo sinawo mukomere cyane iyo nkuru se y'urupfu rwa Karegeya nimpamo bimeze bite ababimbwiye bambwiye ko ari impamo nizera yuko bataba babeshya ariko
ntegereje ko hagira umuntu uri muri South Africa ngo atubwire uko byifashe neza sindabona umuntu tuvugana waho ariko n'impamo ntabwo akenshi ntabwo njya kuri radio ngo mpfe kwivugira ibintu gusa ntabwo nkunze kubikora kandi ababimbwiye n'abantu badashobora guhimba inkuru nk'iyo ngiye ngo byagenze bite ntabwo ndamenya amakuru neza ariko yapfiriye muri hoteli aho yizihizaga ubunane i Johannesburg niho yapfiriye ubwo rero na nubu turacyategereje kugira ngo twumve abategetsi bo muri South Africa icyo babivugaho hari za telefone z'abantu mfite muri South Africa ariko sindi kuba telefona kubera yuko ndi live sinshaka kuba telefona ngo tuvugane kandi incometse kuri radio ubwo nimva kuri radio ndibuze kuba kontakta ibyuma nibikeya ku buryo ntashobora kubikorera icyarimwe ariko ngo n'uburozi bagomba kuba ari uburozi bamuhaye kandi bakabumuha kahita agenda niko nabyumvise ariko inkuru yimvaho nyine yimpamo hari nabo batangiye gushyira mu majwi ariko nta wabimenya nta ibyo nta wavuga ngo bari gukeka runaka ngo kuko yari kumwe nawe cyangwa se ibintu nk'ibyo ngivyo ubu ntabwo umuntu ni ibintu umuntu atatangaza kuri radio ariko gupfaho ngo bamwishe nk'uko nabivuze rero njyewe mbabajwe n'uko dusanzwe tuzi yuko leta y'inkotanyi ifite ishishikariye kureba ukuntu yavanaho abantu bari muri opposition cyane cyane abari mu nzego ziyobora zo muri opposition cyangwa basanzwe bazi amabanga yabo ariko tukaba tukibereye aho ngaho tukijenjetse tudakora ku buryo ibintu bihinduka vuba nicyo kimbabaje nicyo gitumye nafunguye radio kuri uyu mugoroba kugira ngo nibutse abantu yuko igihe kigeze kugira ngo abantu bakore koko strategy ariko badacenga cengana bazi neza icyo bashaka kuvanaho icyambere cyo leta y'inkotanyi kuko uriya mutwe ntabwo ari umutwe wa politique inkotanyi FPR inkotanyi ntabwo ari umutwe wa politique ni umutwe w'iterabwoba ni umutwe udakwiye mbese kubarwa mu bantu bagomba gukora politique n'abantu bagomba kuzajya imbere y'ubucamanza bakisobanura ikibazo nuko ababazi bihagije bazakora ku buryo bagenda bashira buhoro buhoro reba ukuntu bivuganye Ruzibiza none bivuganye Karegeya nawe yarazi byinshi ubushize bari bagiye kwivugana Nyamwasa ibyo yavuga asobanura uko ibintu byari bimeze ntawabishidikanyaho cyane ngo abigereranye n'ibyo Simeo yavuga cyangwa undi muntu ku buryo rero turiho turatakaza byinshi ndi kukumva nabi ariko sinzi niba ari rezo yanjye ndi kukumva nabi ibice nize ko abandi bo bari kukumva neza agomba kuba ikibazo agomba kuba ari nk'icy'ubushize niba iyo nkura n'impamo rero ndagira ngo rwose mu izina ry'ishyaka ishema noherereza ubutumwa umuryango wa Karegeya bwo kubakomeza muri iyi ntangiriro y'umwaka mu gihe twese turi kwifurizanya umwaka w'ishya n'ihirwe bo bagiye mu byago niba koko umuvandimwe yishwe kandi yishwe n'ubutegetsi bw'i Kigali uwo mutwe w'iterabwoba uvuga nibyo kugawa nibyo kwamaganwa mboneyeho kandi n'umwanya wo kubwira rwose abo mu bavandimwe bo mu ishyaka
RNC ko bakwihangana biragaragara ko bahigwa koko nkuko Kayumba Nyamwasa yigeze kuraswa akagira amahirwe akarusimbuka none mugenzi we bwo bakaba bamuhitanye rwose byaba ari ikibazo gikomeye ariko tubifuza biza kwihangana no gukomera ku rugamba nuko basi ubwo turakomeza tumenya makuru ari nako tuvuga n'agasengesho ko gusabira uwo muvandimwe niba abo batindi bamuhitanye nta kundi twabigenza nuko ariko nyine n'umwanya wo kuvuga ko tugomba gukaza umurego uriya mutwe w'iterabwoba nk'uko twanabivuze mu butumwa bwo gusoza umwaka no gutangira undi no mutwe dukwiye guhagurukira twese dushyize hamwe uriya mutwe ukandikwa mu yindi mitwe irwanywa n'amahanga ashyize hamwe nk'umutwe w'iterabwoba ukwiye guseswa murakoze muraharyana ubwo turakomeza dukurikirana amakuru urakoze cyane Padiri Thomas kuba uhamagaye nawe ukifuriza gukomera umuryango wa Karegeya ubonye ibibazo nkabiriya mu gihe cyari kigenewe ubundi byishimo by'uko umwaka urangiye neza none ukaba utangiranye agahinda urakoze rwose nicyo ngukundira nuko wowe mu banyapolitike uba uri present buri gihe ngiye biri mu bintu ngukundira kandi ngushimira kuko abandi banyapolitike barabundama ngo bazajya bavuga wenda ruko bisimbizi gihe baba bategereje kuzavuga ngo bafite metode bakoresha kugira ngo bazagaragaze ibitekerezo byabo ibyo rero ndabigushimira kumva uwumvise radio ugahita uvuga uti reka nifurize bari abavandimwe gukomera mbakomeze nta kindi wabongerera ariko nibura bakumva yuko ubabajwe ni inkuru nk'iyo ngiyo urakoze nimara kumenya andi makuru ndayabagezaho ariko ejo ho byanze bikunze kumanywa nzaba namaze kumenya uko byifashe ndetse ahubwo nshobora kuzaba nafashe na registrement z'abantu bahari ubu hari abahari nzi ariko ndanga kubera yuko ntabamenyesheje sindabahamagara kubera yuko nkiri kuri radio ntabwo nabahamagara ntabateguje yuko ndi ya direct nshuti mukurikira ibiganiro bya radio Ijwi rya Rubanda ndabashimiye kuba mwakurikiye ikiganiro cy'uyu mugoroba twavuze ahanini kuri iyi nkuru iteye agahinda inkuru y'incamugongo inkuru ivuga yuko Colonel Karegeya bamwivuganye muri South Africa uburyo yapfuye yishwe tuzabibagezaho ejo ariko amakuru nge mfite avuga yuko atishwe n'amasasu cyangwa se ibisu cyangwa gafuni ashobora kuba yazize uburozi ubwo rero n'ukubikurikiranira hafi ejo nzabagezaho amakuru arambuye y'ukuntu bizaba byifashe nimba nashoboye kuvugana n'abari kumwe nawe ubu ngubu n'abahari mu kanya yari akiri muri hoteli yapfiriyemo ariko yenda bashobora kuba bamaze gufata za gahunda zo kuhamuvana kugira ngo akorerwe za autopsy ndetse mbese buriya bahaye akazi abapolisi bo muri South Africa bagomba kumenya impamvu n'ukuntu byagenze
Icyo cyari gice cya mbere cy'ibyavugiye kuri Radio Ijwi rya Rubanda ku itariki ya mbere z'ukwa mbere 2014 ku birebana n'iyicwa rya Colonel Patrick Karegeya biracyaza. Iyi ni Radio Ijwi rya Rubanda.